makuru reka nyakomereze mu mujyi wa Kigali. Polisi yafashe umugabo ukekwaho kwinjiza mu Rwanda ibiro 37 by'urumogi. Polisi y'u Rwanda ikorera mu mujyi wa Kigali yatangaje ko yafashe Hakizimana Modeste w'imyaka 45 ukekwaho kwinjiza mu Rwanda ibiro 37 by'urumogi aruvanye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ishami rya polisi rishinzwe kurwanya ibiyobyabwenge rikorera mu mujyi wa Kigali saa 7 z'igitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 5 Gicurasi 2025 yafashe abantu babiri bacuruza ibiyobyabwenge. Na makuru yemejwe n'umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali Welerisi Gahonza yabwiye igitangazamakuru imvaho cyanyesha amakuru ko polisi ikomeje ibikorwa byo gufata abantu bacuruza ibiyobyabwenge no gufata ibiyobyabwenge kuko yaba ababicuruza, ababinywa ndetse n'abyambutsa bakora ndetse banangiza umubano ndetse n'abanyarwanda bakangiza ubuzima bwabo. Ikaze rero kuno muryango mugari wa Zafu niba rugambiro kandi ugeze kuri no muyoboro kandi subscribe kandi konzongera zajye bigufasha kubona amakuru yacu ya buri munsi dukomeza kugenda tugukorera. Reka rero tuyanonose twumve uko bimeze, uko byagenze n'uburyo byafashwe. Polisi yagize ati iri shami rya polisi ryahawe amakuru n'abaturage ko hari imodoka ifite plaque ya Kongo ya CG 04379 ba akanyerezo 01 izana mu mujyi wa Kigali urumogi ruvanye mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nibwo hashinzwe bariyeri mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Ruhengeri hafatwa uwitwa Hakizimana Modeste ufite imyaka 45. Abapolisi barayisatse basanga ifitemwo urumogi rupfunyitse mu mashashi ruhishe muri tableau de bord y'imodoka rungana n'ibiro 37. Akaba yemera ko yararuvanye muri Kongo aruzanye mu mujyi wa Kigali. Hakizimana ukekwaho kwinjiza urumogi mu Rwanda akimara gufatwa yavuze ko yararuzaniye mu Kabera Tatiana mu karere ka Nyarugenge, umurenge wa Nyakabanda, akagari ka Nyakabanda, umudugudu wa Nyakabanda ya kabiri. Polisi y'umujyi wa Kigali ivuga ko yahise ijya gufata mu Kabera aho yamusatse ikamusangana urundi rumogi rungana n'ibiro 3.5. Uyu yemereye polisi ko Hakizimana yaramuzaniye urumogi iwe mu rugo hanyuma akabona uko azajya arugeza ku bakiriya be. CP Gahonza yakomeza agira uti Modeste avuga ko ari inshuro ya 5 azana urumogi akaruha uyu Mukabera. Uyu mugore si ubwa mbere afatirwa mu cyaha cyo gucuruza ibiyobyabwenge kuko yigeze gukatirwa igifungo cy'imyaka 7 azira ibiyobyabwenge. Ikindi cyongeyeho nuko uyu Hakizimana ufite ibyangombwa byo muri Kongo, iyo agezeyo akoresha andi mazina yitwa Hakizimana Sikei Omar. Umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CP Gahonza yabwiye igitangazamakuru cya Zafu TV Rwanda ko uyu ku itariki ya 25 Mata 2025 polisi yafashe umurambo witwa Hategekimana Ezekiel w'imyaka 40 nawe utwaye urumogi yarushishe muri moteri y'imodoka ifite plaque ya CG 00347 AB 2025 urungana n'ibiro 7. Uyu nawe ukekwaho kwinjiza nawe akaba yarakoraga muri Kongo akaza kurucuriza mu Rwanda. Yakoraga muri Kongo akaza kurucuriza mu mujyi wa Kigali. Akaba rero nawe yarafatiwe mu bikoranire akaba yafitanye imikoranire n'aba twafashe uyu munsi. Akaba yashikirijwe RIB ngo azaza korerwa dosiye imujyana mu nkiko. Abafashwe bashikirijwe RIB ngo nabo bagenwe mu nkiko bakorerwa amadosiye. Amayeri y'abacuruzi b'ibiyobyabwenge bakoresha yose turayazi. Mbere yo bajyaga baruhisha mu mizigo cyangwa bakarwambariraho, ubu hagezweho amayeri yo kuruhisha mu byuma by'imodoka, ariko nabyo twarabivumbuye. Abumva ko bazakizwa no gucuruza ibiyobyabwenge bazarinda basaza badakize kuko bazafatwa bafungwe. Polisi iri maso ndetse n'abaturage bamaze kumenya ububi bw'ibiyobyabwenge kandi bamaze no kumenya ubwiza bwo gutanga amakuru mu gihe turababurira abishora mu biyobyabwenge kubireka bagashaka ibindi bakora. Turashishikariza abaturage gukomeza gutanga amakuru tugatura mu gihugu kizira ibiyobyabwenge kuko byagaragaraga ko ibiyobyabwenge byangiza ubuzima bw'abaturage. Turanashimira abaturage bamaze kumenya ibyiza byo gutanga amakuru. Mu Rwanda urumogi rufatwa
urumogi rufatwa cyangwa se rushyirwa ku rutonde rw'ibiyobyabwenge bihambaye kuko ubihamijwe n'urukiko kubikora, kubihinga, kubihindura, kubidunda, kubibika, kubiha undi cyangwa se kubigurisha mu gihugu uhanishwa igifungo cya burundu n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda arengeje miliyoni 20 ariko atarengeje miliyoni 30. Uko nguko abo bafashwe bahita batabwa muri yombi. Ubu ngubu rero bagiye kurikiranwa n'amategeko. Mwirinde ibiromogi kuko iyo rufashwe usibye no kuba rwangiza ubuzima bw'abantu bishobora no kuviramo gufungwa burundu nk'umuntu wishe undi.